Mwuka wera turaguhamagaye ni wowe twahawe kugira ngo ujye udufasha ngo ndetse niyo twabuze icyo dusengera ngo utunihire imirimo utavugwa ariko umwami wacu yaratubwiye ngo nuza niwe uzatanga imbaraga reka presence yawe yumvikane muri riteraniro reka ucecekesha andi majwi yose duhereye ku y'abadayimoni na satani n'abakozi be buryo bwose amajwi yabo turayacecekesheje ibyo satani akoresha arangaza abantu mwuka wera ibyo byose ubicecekeshe imbaraga zawe zimanukira hangaha koko kwa kumanukire gukora ibitangaza n'ibimenyetso reka umuntu wese waje arwaye cyangwa yasize umurwayi mu rugo izi imbaraga zimumanukireho zimanukire hirya no hino zimanukire hano uwaje arwaye mu mubiri yumva uburibwe byaba mu buryo bw'uruhu haba mu nyama haba mu mitsi haba mu magufwa haba mu mihogo haba mu nda uburwayi bwose mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo turasenze kubwa imbaraga z'umwuka wera waduhaye ngo byirukane hagati muri twebwe kandi buri muntu wese tumuvuzeho kuba muzima reka umuntu wese waje aremerewe n'ikintu cyari cyo cyose kimubujije amahoro kimubujije gusinzira kimubujije umutekano uruhura ubwoko bwawe ko aratubwiye ngo abarushye n'abaremerewe ngo nibaze bagusangira baruhura ruhura ubwoko bwawe vuga amahoro ku mitima yabo vuga amahoro ku buzima bwawe vuga amahoro ku ngo zabo kugira ngo abantu baruhukire imbere yawe kandi mwami wacu Yesu Kristo dusengiye n'abantu bose baje baremerewe n'ibyaha waratubwiye ngo umwuka wera naza ni uzemeza abantu iby'ibyaha n'iby'urubanza n'ibyo gukiranuka umwuka wera genda hagati muri riteraniro wemeza abantu ibyaha ubemeza iby'urubanza ubemeza ibyo gukiranuka imbaraga zawe zikore ku mitima zikore ku bugingo kandi mwami mwuka wera umwami wacu yaratubwiye ngo nuza ni wowe uzenda kubye ukabidusobanurira sobanurira aba bantu nanjye ndimo iri jambo tugiye kwiga ibiryo kubungura ibiryo kubagura ibiryo kuwongerera imbaraga ibiryo kuwongerera ubugingo ijambo ryawe rize rifite ubutware buturutse mu ijuru kuko mwuka wera tuguhaye icyubahiro uza utegeke hano umwami wacu ashyirwe hejuru ubwoko bwe buhabwa umugisha ko ni mu izina rya dusabye umwami wacu Yesu Kristo amen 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 ndagira ngo mufate bibiliya zanyu muri Luka igice cya kane aho badusomeye kuva ku murongo wa 16 tugiye kwiga inyigisho ivuga ngo Yesu ni inyigisho y'ubwami bw'Imana amen ubwo Yesu yatangiraga kwigisha nk'abambi bayobozi bose yatanze gahunda ye inyigisho twiga uyu munsi nk'uko umwami Yesu yayitanze yitwa gahunda y'ubwami bw'Imana haleluya gahunda y'ubwami bw'Imana tumaze iminsi twiga inyigisho zose twize zubakiye zishamikiye ku nyigisho nkuru yitwa ubwami bw'Imana umunsi tuzasobanukirwa neza aya mahame y'ubwami bw'Imana bizahindura ubukristo bwacu kuko ikibazo maze kubona mu bakristo nagiye mbisubiramo nzana bisubiramo ikibazo maze kubona mu bakristo ntabwo bazi neza gutandukanya kuba mu bwami bw'Imana no kuba ku isi ntabwo bazi gutandukanya kuba umukristo no kuba umwigishwa wa Yesu murabizi ni musoma bibiliya zanyu neza nta hantu na hamwe uretse inshuro imwe mu byakozwe n'intumwa nta hantu na hamwe muzasanga Paulo yita abantu abakristo nta na hamwe Petero atwita abakristo na Yesu ntigeze atwita abakristo mwari mubizi ibyo ngibyo kubera iki kubera yuko iyo abantu bavuze ngo abakristo baba barimo kudutandukanya n'abayisilamu n'ababudiste n'ababahayi n'andi madini baravuga ngo idini ya gikristo ariko ntabwo Yesu yigeze asiga idini muzibuke neza niba musoma bibiliya zanyu neza ubundi Paulo atoteza itorero bataragera muri Antioke kuko abanyamahanga bo muri Antioke nibo babise aba Kristo bahumvaga ko gatari aba bantu ngo bafite imana yitwa Kristo ngo bafite umwami witwa Kristo babita aba Kristo ariko ubundi bitwaga abantu bayanzira ngo najyaga ntoteza abantu biyonzira people of the way kubera iki kubera ko icyo Yesu yasize ku isi ni uburyo ni inzira y'imibereho ni inzira y'imibanire ni inzira y'imitekerereze ni inzira y'imikorere it's a way of life ni uburyo bwo kubaho igituma rero dufite ubukristo bugoramye
nukubera ko tutigeze twumva neza yuko twebwe ntabwo turi abantu babonetse bose turi abaturage b'igihugu kitwa ubwami bw'Imana. Kuko icya mbere ndagira ngo mbabwire nk'ibintu bigera kuri bine cyangwa bitanu biba mu bwami. Icya mbere buri bwami bugira umwami. Nta bwami bubaho budafite umwami. Kandi mu bwami iyo umwami yavuze abaturage barumvira. Ntabwo umwami avuguruzwa, umwami ni umwami. Muri demokarasi uvuga ibyo wishakiye. Ushobora no kuvuguruza ariko njya nabyo mbibazaho niba kereka nka zira demokarasi zo muri Amerika n'Iburayi sinzi ko muri Afurika hari demokarasi aho uvuguruza perezida. Kabara ngo rubira perezida yavuze ge simbyemera. Uzabivuge mu Rwanda ngira ngo uzabidusobanurira ibyo wemera ibyo ari byo. Twebwe turacyumvira abayobozi. Siko tumezera. Ndumva nta muntu ntawe ndumva. Cyakora wenda ashobora kuzavuka muri iyi minsi cyakora bari hanze barabikora ariko ntabwo buriya bari hanze ntabwo bari mu Rwanda. Kuko ubwami bugira ntabwo mvuga ko turi mu bwami ariko ndavuga ko twebwe twumvira. Mutaza kumbeshyera ngo navuze ko mu Rwanda turi ubwami. Ariko tunabubaye bwo giye nta kibazo nawe mfite. Ubundi byawe na byiza ugize Imana ukagira umwami umeze nka perezida wacu bya bindi byo guhora tujya impaka ngo niba azatorwa cyangwa atazatorwa tukavuga ngo azavaho ashaje. Njyewe nta problème mfitemo. Umuzungu yigeze kubimbaza arambwira ngo ariko nguwe ntabwo uri umudemokarate n'ubundi nigeze mbikubwira ryari. Njyewe ntabwo ndi umudemokarate ndi umuteokarate. Ntambwira rero impamvu nta kibazo mfite ubwo yarambazaga nyine twari twatoye ubushize. Arambwira ati ariko ati ndamubwira ngo ubundi kibazo ufite ni iki? Nigiye mfite umwami witwa Yesu azantegeka ngiri hano ku isi antegeke nyindugeze no mwijuru. Ntigize Imana nkabona umu president mwiza akagumaho nta problème ifite. Uko nishimira Yesu niko nishimira n'umuyobozi mwiza. Ibyo bindi mwa muri musinzi ibyo ariyo ariko ibyo ni imitekerereze ya Rutayisire ntabwo mbabwiye ngo ibyo ntabwo ari imitekerereze ya constitution y'u Rwanda na demokarasi n'ibindi. Ariko icyo nababwiraga si nicyo ngicyo. Ubwami bwose bugira umwami. Icya kabiri ubwami bugira territory bugira aho bukorera. Niyo mpamvu hari ahantu tuvuga ngo aha ngaha hafite uburyo hagomba kugenda kuko noneho nibura na hano mu rusengero niyo mpamvu mbabwire zira discipline hano ni mu rusengero. Iyo tuje tuba tuje mu noneho tuba tuje muri territory y'ubwami bwa Yesu. Aha ni mu bwami bwe si n'ubwa pastori. Aho rero mfite uburenganzira bwo kukubwira ngo hano hari ibyo utemerewe kuhakorera. Uzazane byeri nkwirukane utaraninjira hano. Sikora bajya banyuzamo mwa mwakoze ubukwe bw'abarokore bakaza batwaye ubuntu ariko hari apagani kabisa. Muntu akaza afite akawarage mu ikote ati jyewe ndanywa ko kukamuhereza ko kukabona rihengetse asutsemo ari basukamo uri muri amwe ribizira mu bwami bw'Imana. Njya mbibona rimwe na rimwe hari igihe ujya nko muri sare zacu hano ukabona hari umuntu wajemo agatwaye. Buriya jyewe ngira amaso manini ndabona. Buri bwami bugira umuco culture. Habwira ngo muri ubu bwami umuco wacu n'uyu nguyu there is a culture. Bugira umwami bukagira territory bukagira n'abaturage kandi abaturage baho bakishimira ko ari abaho. Kayogora ati twebwe twishimira yuko turi muri ubu bwami mu bwami bwa Kristo ukabyishimira. Kimbona abakristo batishimira kuba wa Kristo nkibaza ari gusaba abantu gira ngo nuko batigeze bigishwa iby'ubwami bw'Imana. Ubundi umwana w'umunyarwanda iyo yakuraga ikintu cya mbere bamuteragamo ni ishema ryo kuba umwana w'umunyarwanda. Burya muzasome neza murebe ikintu bateragamo abana b'abanyarwanda kera ariko simvuga ubu ngubu. Ubu bwo tubona benshi n'abarwanga barahari. Mu itorero mu gihe cy'abasogokuruza umwana yajyaga mu itorero bakamubwira tumva ikintu cya mbere ni igihugu. Bagakunda igihugu bakumva bafite ishema ryo kuba arawo muri icyo gihugu. Anya nigeze ngo bwo kuba Kristo bona badafite ishema ryo kuba aho mu bwami bw'Imana. Kabone umuntu araho gusonga afite uko abyumva ngo ibi rero ndagira ngo muzabisobanukirwe neza kuko nibyo bizahindura imitekerereze yacu n'ubu Kristo bwacu. Amen. Uyu munsi rero dufite itangiriro ry'ubutumwa bw'ubwami bw'Imana. Kubera ko ni mureba Yohana umubatiza atangira kwigisha yatangiye avuga ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yesu amanutse ku musozi ubutumwa bwa mbere yabwirije abumbuye umuntu yaravuze ngo ni mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe bivuga ngo noneho bwahageze ni giye wubuzanye.
niyo mpamvu aya magambo yigishije bwa mbere nayise gahunda y'ubwami bw'Imana, kuko iyi niyo message, iyi niyo sermon ya mbere ya Yesu yabwirije. Bamuhereza igitabo asubiye iwabo Kaperinawumu, muribuka ni musoma neza iki gice cya kane cyo muri Luka, aravuga ngo muhere hejuru mbere ya hahandi aho twasomye ku murongo wa 14 baratubwira ngo Yesu asubira Galilaya afite imbaraga z'umwuka, inkuru ye yamamara mu bihugu byose bihereranye naho, yigishiriza mu masinagogi yabo bose baramuhimbaza. Ageze iwabo Kaperinawumu, urumva yamanutse ku musozi agenda abwiriza agera iwabo. Mpamya yuko n'ahandi yigishije, iyi nyigisho yigishije iwabo Kaperinawumu nako iwabo i Nazareti niyo yari yigishije ni Kaperinawumu n'ahandi yanyuraga hose. Yarabwira ati bwa bwami mwari mutegereje bwahageze. Haleluya. Ubwami mwari mutegereje bwahageze. Bwa bwami buzabakura mu bubata, bwa bwami buzabakura mu bujiji, bwa bwami buzabakura mu guhora muri bisenzegeri bwahageze. Niyo mpamvu ngo abantu bamwumvise ngo bakumva amagambo yari meza. Haleluya. Urabizi burya iyo wihebye, iyo ufite ibikugora, iyo ufite ibikunaniza, hakaza umuntu uvuga ibyiza akavuga tumva ibi byose bibagora, ni mu ntora nzabibakuriraho. Kera nigeze kuba mu nama y'ishuri rimwe, hari umwana wacu wigagayo muri 94. Icyo gihe amashuri yaragoye mana we, guhuza abanyarwanda bavuye hirya no hino ukabahuza n'abari basanzwe ino, abana b'abaresikapu ukabahuza n'abinterahamwe ukabahuza, na byari bikomeye ukuntu. Mu ishuri rimwe rero biranga pe, na directrice biranga n'abanyeshuri biranga. Noneho icyo gihe madamu niwe wari wagiye mu nama y'ababyeyi, araza arambwira ati byanze. Ndabwira nte byanze, yego nkubwire ati batumije indi nama ku cyumweru, ndabwira reka barigiye uzajyayo noneho, nti kandi bazantura mbe president w'ababyeyi, nti kandi kibazo nzakibarangiriza. Noneho arambwira ati ndakubwira nuko utaza abantu bari bahari, ati hari inyenyeri, hari ni tari n'abari bafite imbunda zabo nyine bazamboye ku mikandara, kuko urabizi icyo gihe abasirikare imbunda ye yarayigendanaga. Ati ntabwo wagawa bashobora, ati niba abagabo nyine bakomeye. Ndabaganiraga burya abantu bose bakenera umuntu babwira ko hafite ibisubizo by'ibibazo byabagoye. Inama ikurikiyeho njyayo, shyiraho agapfukamunwa kare kataraza ariko nashyizeho ak'imbere, bavuga nandika buri muntu yarivugaga akavuga jyewe ndi koloneli kanaka, jyewe ndi meja kanaka, jyewe ndi kapiteni kanaka, jyewe ndi runaka, jyewe ndi runaka. Baravuga nandika kugira ngo numve ni ikihe kibazo kiri muri iri shuri. None urubuse barangije baravuga ati rero tugeze igihe cyo gutora komite y'ababyeyi, abari bwo manika. Ndabwira nti ariko mbere yuko dutora komite heka mbanze mbabwire, ntimurikije iby'aba bantu bavuze, ni kanaka yavuze gutya, kanaka yavuze gutya, kanaka yavuze gutya, ntindi dushyiraho komite, dushyiraho komite irimo abantu bazakora ibi nibi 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 nibi, nibyo bizadukemurira ikibazo. Ndandicara bati rero mutanga bakandida pfukamunwa, kwishaka ko abantu bagutora ntiwiyamamaza. Hanyuma umwe muri abo ngabo nyine madamu yambwiraga ngo, aravuga ati ariko uriya mugabo umaze kuvuga n'abari we duheraho, ati numvise afite ibisubizo. Ndabwira ntoya ngira akazi kenshi nuko utabizi, ati burandeba ukabona jyewe ari jyewe ufite gakeya, ati mu gihe nk'iki ubu ngubu urareba ukabona ni jyewe ufite gakeya. Ntoya nibyo ari byose abana ni abacu, nti ntacyo ntituzafatanye, nti nimunshyiremo. Uko byarangiye barantoye, kuko iyo uje uvuga ibisubizo aho abantu bafite ibibazo baravuga ati reka tugerageze uriya ashobora kuba azabikora. Hari igihe ujya ahantu ugasanga umuriro waka wo kongeramo essence, ntacyo uba ubamariye. Kandi abantu benshi nibyo bakora, baraza basanga abantu barimo kuvuza induru nawe wo kongeramo indi. Hari ikintu kijya kinsetsa muri Bibiliya, murabizi Mose yagiye muri Egiputa aragenda kubita amazi ya Nili ahinduka amaraso, ngo azana n'abakonikoni be nabo bakubita yarasigaye nayo bamaraso. Nari mfite ikibazo kucyongera, ntabwo aricyo kinkemurira ibibazo, wowe uraje wongereye ibibazo. Iyo baza bakayakubita kongera akaba amazi nibwo nari kubemera, nabo baraje bakubita yarasigaye ahinduka amaraso, n'udukeya bari basigaranye baratwonona.
Undi munsi Mose akubita umugezi bikeri byose birazamuka byinjira mu nzu. Njye ntekereza kwa Farao bikeri byuzuye mu nzu ariko no muri Egiputa yose. Abantu ba mbere bagomba kuba bafite ibibazo n'abagore. Mu bantu nabonye batinya ibikeri abagore n'aba mbere. Abagore bagomba kuba bose bari uhagaze hejuru y'amataburi. Anagiri hari igikeri we. Noneho kugira ngo Farao yereke Mose ko afite abakonikoni bafite imbaraga ngo baragenda nabo bakubita ibikeri n'ibyari bisigayemo nabyo birazamuka. Icyo ntabwo ari igisubizo. Nusanga abantu babawuruga ntukongera imindura. Nusanga abantu bihebye ntukababwire ko hari impamvu yo kwiheba. Bashakira igisubizo niba ntacyo ufite shyiraho agapfukamunwa. Yesu yarebye isi areba ukuntu iteye aravuga ngo ngaruye ubwami buje gusubiza ibibazo byose by'abari mu isi, abarushye n'abaremereye baremerewe muze musange ndabaruhura. Haleluya. Buriya ntabwo abantu bajya bumva impamvu abantu bakurikiraga Yesu. Yesu yari igisubizo. Yesu yaje ahetse ibisubizo, yazanye ubwami bw'ibisubizo mu isi y'ibibazo. Kuko Satani yaje adusezeranya imbaraga aduha intege nke, yaje adusezeranya ubukire aduteza ubukene, yaje adusezeranya ubwenge aduteza ubuswa. Kandi muzarebe abantu benshi nubwo bagenderamo, umuntu araza akavuga ati jyewe ndigenga nkora ibyo nshatse. Utehe nyanze ku buswa bw'abantu benshi ndaza kubugarukaho nyuma. Uzi kubona umuntu uzi ubwenge ufite doktora ufite masters yicaye mu biro bya pastori agusobanurira impamvu agomba kugira inshoreke. Umugore akicara n'umugabo, umugore akambwira ati pastor jyewe sinshobora kumuha amahoro agifite iriya nshoreke. Umugabo akavuga ati umva mbwirira uyu mugore abanza mpa amahoro ndeke iriya nshoreke. Urumva umugore yazanye ibikeri umugabo yongeramo ibindi. Kandi umugore akakubwira ati ibi bikeri niwe wabizanye, niwe wabizanye umunsi ufata inshoreke nkabimenya. None ukareba se mbanze ncecekesha umugore umugabo areke inshoreke, mbanze nirukana ibikeni byazanywe n'abakonikoni cyangwa nirukana ibyazanywe na Mose ndahera kubiye. None ukabicaza ukabwira uti ariko wa mugabo ndi wowe nijye wabanza, nkabanza nkareka iyi nshoreke nkareba ko amuhana agabanuka. Kuko deja wowe uri mu byaha. Atoya ati nabanza reke amahane nanjye inshoreke nzayireka. Icyo gihe nkamusengera nkabwira ni mwigendere ibikeri byigumira iwanyu, ubwo nibyo mwahisemo ibyo mbyita ubuswa. Kandi uyu mujyi wuzuyemo ibikeri nk'ibyo ngibyo. Nabicayemo hano bamwe bashobora kubona bifite mu rugo kandi buri munsi bakabyongerera imbaraga. Halo ubwenge bwo muri ino minsi. Ariko ibyo nibyo Satani yakoze. Muraza kubona impamvu Yesu yaje yamamaza buriya bwami. Icya mbere Yesu yavuze, yaravuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, umwuka w'umwami Imana ari muri jye. Umurongo wa 18 nicyo cyatumye ansiga, mu yandi magambo nicyo cyatumye anyimika. Kuko muri Isirayeli iyo bimikaga umwami bamusukagaho amavuta. Dawidi ajya kwima bamusutseho amavuta, Sawuli ajya kwima bamusutseho amavuta, umwami wimaga bamusukagaho amavuta. Undi basukagaho amavuta ni umutambyi, undi basukagaho amavuta rimwe na rimwe ni umuhanuzi. Kuko abahanuzi bari igihe bapfunukaga naho nta n'uwo basutseho amavuta. Ariko ikigaragara nuko Yesu yaje ibyo byose abizingiye hamwe, aza ari umuhanuzi, aza ari umutambyi, aza ari n'umwami. Aravuga ngo ubu ngubu ubwami ingoma nzanye, Uwiteka yansize amavuta kugira ngo nkore imirimo. Amen. Ariko reka mbanze mfata akantu kamwe twamwigiraho. Kuko kuri ya murongo wa 16 baratubwira ngo ajye Galilaya, iyo yarerewe ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye. Mu cyongereza baravuga ngo as was his custom. Abantu mushaka gukurikira uno mwami, kuko iteka ryose ubundi mu gihugu kirimo umwami abantu bakora nk'uko umwami wabo akora, bakunda ibyo umwami wabo akunda, bagenda inyuma y'umwami wabo. Uyu mwami yari afite akamenyero ko kujya guterana ku isabato ngo nk'uko yari amenyereye kubikora, ajya mu isinagogi nk'uko yari amenyereye
kubikora. Ushaka kuba umugaragu wa Yesu, ukaba umwigishwa we, imenyereze nawe ujye ukora nka we, ujye uterana n'abandi. Ikindi cya kabiri tumubonaho twamwiganaho nk'umwami wacu, baratubwira ngo igihe kigeze bamuha igitabo ngo asome. Bivuga ngo bigaragara ko Yesu agomba kuba yari mu bari bazi gusoma neza. Iyo igihe cyo gusoma cyageraga, baramuhaga agasoma. Uretse ko uwo munsi asa n'uwahinduye gahunda, baramuhaye ngo asome, arangije gusoma arigisha. Ariko mu Bayuda byari byemewe, iyo wabaga umusomyi washoboraga kumara gusoma ukagira n'amagambo make yawongeraho, cyane cyane ko Yesu bigaragara yuko hejuru batubwiye ngo inkuru ye yari yamamaye hirya no hino, ndetse hagomba kuba harimo n'abantu bamwe bifuzaga kumwumva. Uyu mugabo ko twumvise ngo yamamaye iyo ngiyo, tubwira akajambo natwe, wenda ni n'umukuru w'isinagogi wabimubwiye, gira akajambo tubwira. Amen. Ariko arangira aravuga ati rero ntabwo rimwe na rimwe tujya twumva icyatumye abantu barakara. Hano kino gice bavuze ngo abi Nazareti bashaka kwica Yesu, niki cyatumye bashaka kumwica? Nari amagambo yavuze yaravuze ngo ubu rero ubwo mundewe, nimwibwire ngo ndi wa wundi mwene Yosefu mumenyereye, ubu naje umwami Imana yansize, yansutseho amavuta nkuko yasutse kuri Dawidi aragira intama, na se wa Dawidi ntiyabyemeraga. Samweli yaramubaje ati ariko nta wundi mwana w'umuhungu ufite? Ati atarahari, atariko rero nta byiringiro mufitemo, ni umuhererezi, ntashobora kuba umutware w'abakuru be kubera ko iki ni igihugu gifite umuco aho abana b'imfura aribo bahabwa ubutware. We ni umuhererezi, urinda kumbwira ko ari ugiye kuzategeka abakuru be akaba umwami wa Isirayeli? Ntaho byabaye. Ati cya kabiri, uretse no kuba ari umuhererezi, ari disqualified, aragira intama. Niyo mpamvu abantu baravuze ngo rikose uyu nguyu wihaye gukomera, wihaye gukora ibitangaza, si mwene Yosefu wa mubajeho hirya hariya? Si wa wundi twajyaga tujyana kuvomara, ntitwanakinanye na biye intobo? None araje ngo arakomeye, ngo amahanga yose yamukomeye amashyi. I Nazareti baramubwira ati ibyo ngibyo urimo ni ibiki? Turakuzi, uwo tutazi se tuzi na nyina, nawe turakuzi aho wavukiye. We no mu mivukire yawe bakwibazagaho, none uraje ngo Imana yagusize amavuta, muri make uravuga ko wabaye umwami, uzanye ubwami, ibyo twari dutegereje, niwe Mesiya? Ngo bashaka kumutera amabuye, abacamo arigendera, ntiyagira n'igitangaza hakora, ajya ahandi. Ariko gahunda yarazanye, niyo ngira ngo turebe, kuko nabwiye ngo inyigisho y'uyu munsi iravuga ngo gahunda y'ubwami bw'Imana. Arababwira ati iyi ngoma nzanye, haleluya, ngiye kubasubiza ibyo Satani yabanyaze. Haleluya. Ngiye kubasubiza ibyo Satani yabanyaze. Buriya muzanyumva mbivuga, bamwe bajya bagira ngo ndi umunyapolitike ngo niki, ariko ntabwo ariyo mpamvu, ni umunezero. Ngiye kuva ndi mutoya nifuzaga u Rwanda ngiramo uburenganzira, niyo nakeneramo. Ntabwo ngiye nigeze mvuga ngo leta ngo ikantunga, oya. Nifuzaga ahantu ngira uburenganzira bwo kuba icyo nshaka. Naba nshaka kuba umwarimu nkaba umwarimu, ngiye nkirangiza university numvaga nshaka kuba umwarimu muri university, barandinganiza nkahora n'intekenye, mvuga nti ariko kuki ngomba kuba umuturage second class citizen mu gihugu cyanjye? Ibi bintu narabikoreye, namfite amanota, kuki ngomba kuba second class mu gihugu cyanjye? Hari ibintu nifuzaga. Noneho rero bije rimwe na rimwe abantu bagashaka ngo ujye no mu bindi, nkabwira ntoya, ngiye icyo nashakaga mu gihugu ni igihugu kimpa uburenganzira bwo kuba icyo nshaka. Nkaba icyo nshaka, niba nkunze kuba pastori nkaba pastori w'inkurura mu bindi. Hari nawe njye numva mushaka kunkurura ngo nzakomeze, nkabwira ntoya, ningeza ku munsi wa retirement nzaretiringa, sinshaka ko munkurura mu bindi. Kereka Yesu nkuruye, niwe wenyine ufiteho ubutware. Ariko hari igihe tutabisobanukirwa. Ubundi icyo Yesu yaje gukora, yaravuze atumva aba bantu mbazaniye gahunda nshya izabakura muri buriya bwami bwa Satani, nkabashyira mu bundi bwami bushya aho mubaho mufite umudendezo. That's all. Nta kindi ubundi muntu abakeneye. Buriya hari igihe twebwe njya numva n'abantu benshi bavuga ngo leta ngo ntiyaduhaye akazi, nkabwira ubundi iriya ni imitekerereze ya Kinyafurika. Ubundi leta ikuremera kondisiyo, ikuremera sisitemu, hasigaye ukirwariza.
Na Yesu buriya niyo mpamva atajya dushyiraho agahato. Ntabwo uzabona Yesu afite inkoni aje kugukubita ngo nutagira gutya ngo yaravuga toya gye naje kubaho umudendezo ariko nimwe muzihitiramo. Ni wowe wihitiramo kubaho muri ubu bwami bw'Imana. Niba uhisemo kuba umunyabyaha arakubwira toke ubwo wahisemo ibyaha ikomereze. Niba uhisemo kuba umukiranutsi uhitamo. Hitamo icyo uzaba cyo muri ubu bwami. Amen. Noneho aratangira ararondora arababwira ngo burero umwami Imana yaransize kubera iki? Kubera ko buriya nabitekerejeho igihe kirekire ndibaza ariko Yesu yigeze kwigisha aravuga ngo mugumi Yerusalemu murindire ibyo data yasezeranye. Ni ibiki data yari yarasezeranije? Ni ibiki Yesu yazanye bidasanzwe? Reka mbibabwire kandi muraza kumva impamvu mbibabwiye. Buriya uwari kujya muri Eden Adamu yaraye akoze icyaha na Eva yari gusanga nta cyahindutse. Icya mbere Adamu ntabwo yahise arwara, yarahagaze ari muzima. Ndetse unarebye yari yagize iterambere risumbyeho kuko ubundi yagendaga yambaye ubusa, noneho Imana yari yamuremeye uruhu rwo kwambara. Ubirebye neza ari kuvuga uti bateye imbere. Si byo se? Inyamaswa zose yategekaga zari zigihari. Ibiti byose byari bigihari. Nicyo Adamu na Eva bahombye mu gukora icyaha. Murakizi. Ntibabwire bahombye kiriya Yesu yagaruye, bahombye ubwiza bw'Imana buzanwa n'umwuka w'Imana. Ni mureba mu gice cya gatandatu cy'itangiriro nicyo cyabinsobanuriye neza. Hari ahantu Imana ivuga ngo umwuka wanjye ntazahora kirana n'aba bantu kuko gutekereza kwabo ni kubi kuva mu buto bwabo. So bikubwira ngo ikintu Adamu na Eva bahombye ubwiza bw'Imana bwabavuyeho baba bantu basanzwe. Aha rero niho dufite ikibazo gikomeye. Muri iyi minsi dufite inyigisho z'uburyo bubiri. Amatorero amwe harimo n'iryacu marerezo mumbabarire kubivuga gutyo, ntabwo dutera umwete abantu ngo buzure umwuka impano zabo zigaruke. Nano mwese mwicayemo hana benshi uwaza kugwira ati ariko wowe n'umwuka wera benshi umwuka wera unamuvanye mu isi ntiwanamenya ko yagiye kuko ntibigeze bakorana nawe. Ariko muzarebe Dawidi kuko yari yarabisobanukiwe amaze gukora icyaha. Muzasome Zaburi ya 51 aravuga ngo Mana mu byo nkoraho byose umbabarire ntunkureho umwuka wawe. Kuko yarabizi yuko ubuhanga bwe, yarabizi yuko imbaraga ze, yarabizi ko kunesha kwe, yarabizi ko kuyobora kwe byari byubakiye ku mwuka wera. Buriya rero ikintu gituma muri kino gihe Yesu yaraje abanza kubwira abantu avuga ngo umwuka w'umwami Imana ndimo andi kurije niwe wansize ansigira kugira ngo nkore. Natwe niba dushaka kugenda mu butware bushya bw'ubwami bw'Imana tugomba kubanza gushimikira kuzura umwuka. Kandi niba mbeshya muzare mu itorero ryacu ibyo bintu ntabwo tujya tubitindaho. Ndetse bamwe barakubwira ngo ariko biriya bintu ngo by'ubuhanuzi ngo by'indimi ngo aba bifite mujye mubihanganira. Wihanganira impano z'umwuka? Ntabwo impano z'umwuka zihanganirwa ahubwo zirifuzwa. Ngo nuzu uvuga mu ndimi bajye bakwihanganira, nuzu uhanura bajye bakwihanganira. Ntabwo bagomba kukwihanganira ahubwo bagomba kugutera umwete ngo wuzure umwuka ujye uvuga ngo umwuka w'umwami Imana ndiho yansize kugira ngo nkore umurimo w'Imana, yansize kugira ngo ndirimbe, yansize kugira ngo mbwirize, yansize kugira ngo nkore business, yansize kugira ngo mbe umwarimu mwiza. Kuko umwuka niwe udushoboza mu byo dukora byose. Buriya rero ikibazo muzabona abantu benshi bibeshya yuko reka nihereho kugira ngo nibora nceceje. No mu gitondo nawe nsubiza umuntu wanyandikiye ambwira ati ariko umaze iminsi uvuga ngo umwaka utaha uzajya mu kiruhuko cy'izabukuru ngo ntuzagende rwose ngo turagukenera. Ndamubwira na Yesu yaragiye. Uzi impamvu Yesu yagiye nta bwoba afite? Nuko yari azi ko agiye kohereza umwuka wera ba Petero ibyo yakoraga byose bakabishobora. Niba mwankundiraga aha hicayemo impano nyinshi zabuze iki? Zaburize umuriro wo kuzifatisha ngo zizamuke abantu bazibone. Ntacyo byamara giye ngumye hano naba ngiye kwica impano z'abakiri bato. Burya umuntu mukuru iyo agiye havuka izindi mpano zishobora no gusumba iyo yari afite. Yesu yabwiye abigishwa be ngo iyi mirimo nkora ningenda muzakora isumbyeho. Niyo mpamvu muri iyi minsi muzanyumva mbigisha cyane ku nyigisho z'imbaraga
kugira ngo mumenye ibanga ry'ubwami bw'Imana aho riri. Ntabwo ibanga ry'ubwami bw'Imana turi twara mu isakoshi, ntabwo ibanga ry'ubwami bwana ry'ubwami bw'Imana hari umuntu umwe Imana ifata kavuga ngo rero buriya ngo Antoinne ngo n'umwana wanjye ngo mushyizeho feva ngo impano z'umwuka ntaho biba. Icyabaye nuko maze imyaka myinshi nkaba narakuriye muri uwo muco w'ubwami bw'Imana, nkaba narakuriye mu rugendo ngendana n'umwami, nkaba narakuriye mu gukorana n'umwuka wera, ariko n'undi wese Imana yabikora namara imyaka nk'iyanjye ari n'igihe azarangiza yarageze kubirenzeho. Amen. Ikintu Yesu yaje kutugarurira niyo mpamvu yabwiye abigishwa barwerengurega ninguma hano muzaba muhombye, ninguma hano muzakomeza muryoherwe nuko ndi hamwe namwe, ariko mwe ntimuzakora, ariko ningende umwuka wera naza muzakora ibisumbyeho. Reka mbatere umwete mwese urimo hano, buri muntu wese nafatiriya nteruro Yesu yivuze waravuga ngo ubu umwuka w'umwami Imana ari kuri njye, yansigiye kugira ngo ndirimbe, yansigiye kugira ngo nsenge, yansigiye kugira ngo nkore business umurimo w'Imana utere imbere, yansigiye kugira ngo nyobore, yansigiye. Buri muntu wese agira icyo yasigiwe. We wasigiwe iki? Ikibazo dufite murakizi. Hari abantu bakora business ntibamenye ko no gukora business ari umurimo w'Imana. Uru rusengero ntabwo rwari kuzura iyo tutagira abantu bakora business. Iyo tutagira abakozi bitanga. N'ubu ntitwaba tugikora. Iyo tutagiramo abantu b'imfura batanga icyacumi. Tugahemba abakozi tugakora indi mirimo. Buri kintu cyose ukora kubwo ubwami bw'Imana ni umurimo w'Imana. Ujye uvuga ngo Uwiteka yansigiye kugira ngo kuri binyi. Icyo uzabona uzi gukora neza niyo mpano yawe. Ikintu cyabyishe ni bya bindi mabwiye by'inyigisho twigisha abantu. Ukabumvisha ko umurimo w'Imana ari bikorerwa hano imbere. N'uyu ufite kamera ni utuma tubwira abantu abari hano n'abari hirya. Uyu ni umurimo w'Imana. Buri kintu cyose ukora kubwo ubwami bw'Imana ni umurimo w'Imana. Haleluya. Aha rero niho dufite ikibazo, kuko bamwe nitwateye abantu umwete wo kuzura umwuka, no mu matoro rero aho tubwira ngo buzura umwuka bawuzura nabi. Hari abantu ugenda ugasanga kuzura umwuka babyitiranije n'urusako. Barabapapapapapa. Ntabwo ndimo gupfubya indi minange nzivugamo. Noneho umuntu akanezezwa nuko ashobora kuvuga ngo bla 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 bla. Akakubwira yuko ari toro. Ntabwo duhabwa umwuka kugira ngo tuvuge ngo bla bla bla. Ntabwo duhabwa umwuka kugira ngo tuvuge mu ndimi batwemere. Ntabwo duhabwa umwuka kugira ngo duhanure batwemere. Duhabwa umwuka kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Haleluya. Njye mbibwira bene data bambwira ngo twe dusengera mu itorero ry'umwuka ntiribahehe ngo nzaze. Jyewe undangiye itorero aho umwuka afungiye nakwimukirayo. Kuko ngo nawe nzi ngo ariko bigaragara iyo usohotse. Intumwa za Yesu zari zicaye mu cyumba cyo hejuru zuzuye umwuka. Umwuka yarabwiye ngo ntabwo wajya buzura umwuka ngo bagume mu cyumba, musohoke mujye hanze nibwo abantu bazamenye ko mwuzuye umwuka. Bageze mu mihanda ya Yerusalemu babwiriza ubutumwa mu munsi umwe 3000 birakizwa, muzandangira aho hantu ngeyo. Ariko gye nimunyifashirize kuko murabiremera. Munyifashirize buri muntu wese ashimikire kuzura umwuka, narangiza yirekure impano ze zikore. Ndimo ndasenga Imana, ndimo ndayinginga, Imana watugiriye vuba koroni kavaho. Yatwiciye byinshi iveho n'ubupfukamunwa bugende gahunda zigaruke mu buryo hanyuma mbereke. Ubwo hari abantu namaze kubonera akazi bagemima badomi nanjye ugiye kubasangayo, abasaza n'abakecuru tuzicara hano dukora igicaniro umuriro uzamanukamo muzawuhunge. Umuriro w'abasaza twebwe twicare turi bivumbikisho tubabwire ngo twebwe dufite igihe cyo gusenga, mwe nimujye gukora twe turicara hano tuzajya dusenga hasigaye muri. Hari igihe usanga abantu barabuze icyo bikoresha kandi Imana yarababoneye akazi. Njyewe ndabareba njya njya i Burayi no muri Amerika nkabona abasaza n'abakecuru bari aho birirwa batembereza imbwa, nkavuga nti sha njyewe ndi pastori wa hano, aba basaza n'abakecuru nabakuramo abanyamasengesho, ziriya mbwa zikajya zitembera nimugoroba ariko ku manywa tukamanura umuriro. Batembereza birirwa baragiye imbwa bazitembereza, ariko nabyo ni umuco wa buri gihugu kigira umuco. Bababuze icyo bikoresha. Ariko mureke buri muntu wese avuge ngo umwami Imana yansigiye kugira ngo akore iki. Rero ibintu bigeze kuri bitanu biri muri gahunda ya Yesu ndabivuga mu magambo make kuko byo birafatanye. Icya mbere aravuga ngo yansigiye kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza.
menyesha imbohe ko zibohowe, menyesha imyiko zihumuka, mbohore n'ibisenzegeri, menyesha abantu iby'umwaka mwamagiriyemo imbabazi. Ubundi idiskuru aba bantu bose ni bamwe bari yabakene babwirwa ubutumwa bwiza, niziriya mbohe ziboshye. Muraza kubona ukuntu bifatanye, niziriya mpumyi zihumye. Kuko buri muntu wese wicaye mu hano ni umukene. Buri muntu wese wicaye mu hano ni iki? Ni umukene. Nukize mu ikofi kumufuka nawe ahora ari umukene. Nta muntu ndabona ukwemerera ko akize. Hari umwebwe mwabonye, hari umusaza w'inshuti yanjye yari umuzungu twaganiraga w'umunyamerika akize pe. Noneho turaganira nkumva araganya nawe rwose nze ufite ubwoba yuko rwose yanitabye n'Imana ntabwo akiriho. Ufite ubwoba yuko abana bawe barakuze, ufite ubwoba bw'iki? Niba muri Amerika habayeho ubu depreciation, terura bya bidolari ufite byose ubizane hano mu Rwanda, uzajya gusaza ubayeho neza. Kuko amafaranga wabaho ukennye muri Amerika bayaguhaye mu Rwanda wabaho ukize. Kuko muri Amerika ufite miliyoni y'amadolari ushobora kuyirya wenda igihe sinzi uko kingana, ariko uzanye miliyoni y'amadolari ukayishyira kuri banki mu Rwanda ikaba miliyari imwe, inyungu wakuramo yatuma unicara ntuzongere no kuvunika. Kuza ukagura inzu imwe yo kubamo hasigaye amafaranga akagutuma ukazasaza utavunitse. Ariko kuki abantu bakunda kuvunika? Ukabona umuntu arashaje, arwaye diabete, arwaye blood pressure, arwaye kandi akongeraho ibindi bimwongerera. Kwebure uravunikira iki? Kubera iki? Ni umukene nubwo afite ibintu. Ndabeshya. Uzarebe muri uyu mujyi, mpafitemo inshuti nyinshi z'abantu babasaza, ubona rwose bamwe baricwa na stroke, abandi baricwa na sirimero. Kwebure uri muraziriki? Waruhutse ngo ya ngwiwe icaye gatoya ngo abandi baragusiga? Urundi se urimo gusiganwa? Isirwaye gusiganwa njye mbibona. Ufata imodoka ukajya mu muhanda, umuntu arimo aragenda buhora imbere yawe, washaka kumudepasa akakserera. Hasi ko ntari ndimo gusiganwa nawe, ugize neza ubwo wihuse, n'ubundi ndashaka ko wihuta reka njye huvuye. Abantu ku isi usanga dusiganwa buri gihe ngo mpagazeho gatoya ngo kana kayancaho, ubundi yagucagaho umujya hehe? Murajya hamwe ubuze ikibitera. N'abakene, abakene mu by'umwuka. Ahubwo ikintu kibabaje nuko abantu batajya babona ubukene bwabo bwo mu mwuka, bakabona ubwo mu mufuka gusa. Mu mwuka nanjye ndi umukene. Kuko hari igihe ndeba nka ba Paulo, ejo bundi nari ndimo kuganira na Yesu mubwira ariko wowe ni umwuka wera nabwiraga. Ariko umwuka wera dushaka kukubaza ikibazo. Yesu yatubwiye ko nuza ari wowe uzaduha imbaraga. Kuki wazihaga ba Paulo ugiye ukazinyima? Jewe ngiye nkunda kwivugishiriza ukuri ubwo bamwe mugiye kumbwira ko imbaraga muzifite, jewe izo nshaka si nk'izo ngizo zitagaragara. Paulo bamukozagaho mushwari, bakamukozaho igitambaro bakagitana, bagikoza ku barwayi bagahaguruka, jewe niyo nanajyanyeyo n'ikiganza barapfa. Abwira umwuga ariko wamfashije. Urumva jewe nanjye ndacyari umukene mu mwuka, hari intambwe ntarageraho. Wenda mwe mwagezeyo simbizi, ariko niba mwarageze mugomba kuba mwarajyaga hafi. Niba mwarageze ubwo mwajyaga hafi. Kuko hari umuntu ubona atakinywa inzoga, atakinywa n'itaba, tubu twageze wageze. Turi abakene. Mbese aravuga rero ngo abafite ubwo bukene bose ndaje ngo mbakenure. Ikindi gituma tuba abakene rero, yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa. Buriya igidutera n'ubukene kenshi, turi imbohe, turi abacakara, turi imfungwa. Ahaho rwose nimwitegereza muzabibona abantu benshi ni imfungwa. Bamwe ni imfungwa z'inzoga. Uzi igitandukanya umuntu w'imfungwa n'uw'umudendezo? Imfungwa ntabwo yitegeka, si byo? Umuntu aragenda agakora, ni umufundi, akamuhemba inoti ya 5 akayishyira mu mufuka, yamara kuyigezamo shebuja witwa Satani akamubwira ati iyi note ntuyitahane, hitira hariya mu kabari. Kaza ati shati kamenetse ati mumpe byera aho ngaho, ubwo igihumbi kimwe kikaba kiragiye, sinzi aho igeze ubu ngubu, mumpe ni ya kabiri.
ubwo rukwatajya akabaraje ati eh janvier sinari nkwerutse baguha icupa igihe atararirangiza akavuga ati ariko mumpe niri mumuhe n'irindi nta kibazo bituyiko hanyuma Yohana yazana bakamuhereza hanyuma yakora mu mufuka bakamubwira ati ariko mwanywereye bitandatu kandi iyi ni bitanu ati mumpagakaye uwo ni imbata kandi ubwo bubata nibwo bumugarura muri bwa bukene twamaze kubona niki gituma umuntu akora akagira miliyari kuri konti ntaruhuke kandi ashaje nuko afite shebuja umubwira toya nuruhuka gatoya akamubuza amahoro ukiyahura ubundi ushaje wagombye kuruhuka ukagabanya imihati ukagabanya stress ukaruhuka ariko satana kujya inyuma kukurimbata bamwe muri imbata y'igitsina akantu gatoya kamanjwe kaba hagati y'amaguru kaba ari umugore kaba ari umugabo ntabwo igitsina cyanjye kingana n'ukuguru ariko gifata umuntu w'umugabo ngana nkanjye ukabona avuye iwe mu nzu ya cadastre irimo igitanda cya ribuyu na matora nziza akajya kuryama kuri terimukadukaze hepfo hano uzigitanda bita terimukadukaze kimwe bazinga waryamo wakwinyagambura gato kikaba kirimutse kubera iki n'imbata iyi si yuzuyemo imbata zitabyemera ko ari imbata ntabwo bitegeka halo muraho mwambata mwe abandi ni imbata z'amashyari njye nangazwa n'abantu bagira ishyari ariko ugira ishyari umuntu yabyaye umwana ukamuroga agapfa ese iyo umuroza agapfura murya cyangwa se iyo umuroza agapfa wunga uko undi mwana wenda kuvuge ngo neshanje amashyari umuntu afite poste ye ni diregiteri generali nanjye nabo ni yanjye akavuga ati ariko gucya ntwane yaba diregiteri generali akirirwa nsebya akirirwa ncerereza wende ejo bakayinyirukanaho iyo wari ufite kwiguhagije baranyirukana ngo uyironye uwo ni imbata y'ishyari kandi hari abantu babaho akazarinda asaza mu buzima bw'icyo yakoze ni ugusenya abandi no kubangiriza kuko ni imbata y'ubugome ntimujya mubibona se imbata yezira kandi ubwo bubata buteza ubukene kubera yuko iyo uri imbata y'inzoga biguteza ubukene mu mufuka bikanaguteza n'ubukene mu mubiri iyo uri imbata y'amashyari n'inzangano biguteza ubukene mu mibanire kuko abantu barakwanga ukajya ubona umuntu avuga ngo baranyanga barabuzwa n'iki se kukwanga kandi uhora ubasenyera mwari mwabona ko burya umuntu hari abantu bamwe babasharira nk'urusenda rwa kamurari bene nabo nta nubwo wifuza kubana nabo nk'uyu muntu akajya kubwira ngo ugiye ngo abantu baranyanga babuzwa n'iki kukwanga kusharira imbata ububata bwose kandi bibiliya bitubwira neza ngo bari abantu bose mureba ni imbata satani yabafashe impiri abatekeramo umuco we wo mu bwami bwa satani ngira ngo rimwe tuzabyiga umuco w'ubwami bw'Imana n'ubwo n'umuco wo mu bwami bwa satani babimbata Yesu araza aravuga ngo nje kwamamaza yuko imbohe imbata zibohowe niba ufite ububata bwagufashe wenda nubwo inzoga wenda nubwo itabi wenda nubwo igitsina wenda nayo mashyari nizo nzangano uyu munsi ni umunsi wo kubohoka haleluya ko turamamaza ubwami bwa Yesu waje ngo imbata ngo zibohoke n'ubukene byaguteraga biveho icya gatatu naje kubwira impumyi ko zihumuka murabizi buriya hari amagambo Pawulo yandikira abakorinto arabwira ngo niba ubutumwa bwacu butwikiririwe ngo bitwikiririwe abarimbuka aribo umwami w'iki gihe ngo yahumye amaso ngo batamurikirwa n'umucyo w'ubutumwa bwiza impumyi ariko buriya impumyi zo ni nyinshi ebambe rero buriya kuba pastori ni ishuri ridatanga minerivari buriya reka mbabwira aka kantu ariko ntimuze kugira ngo ndi umuhehesi hari igihe mu biro byanjye haje umudamu umva uwo mudamu yari mwiza araza aricara arambwira ati rero pastor iki kinzanye ndagira ngo unsengere ati umugabo wanjye anca inyuma ndicara nawe ngoze umva mumfashe kubyumva uyu mudamu umuntu amuca inyuma yagiye kubusa gute
kumva ye umva ari kujya ndimo kubigisha icyo ndimo kubigisha nizo mpumyi umuntu asize umudamu mwiza pe urebe ukavuga ngo uyu mudamu Imana igomba kuba yaramuremye imaze kurangiza indi mirimo ikavuga ngo ureke uyu nguyu umwiteho nibyo nari nsigaranye byose mbimuciriwe umuntu ntabona ubwiza bw'uwo mugore akamuharika iyo ni impumyi dufite impumyi nyinshi impumyi umuntu akicara agasenya urugo rwe areba kuko burya impumyi ikandagira n'iby'agaciro ukaza ukabihwata-hwata gahwata-hwata mu rugo gahwata-hwata ukora burya igituma tuba imbohe nuko turi impumyi kandi gituma iyo ubuhubye ubufite bugutera ubukene abantu nibyo nababwiye nti ibintu byose birafatanye dufite impumyi nyinshi umuntu yubaka urugo yarangiza akarusenya ameze nka yambuni ngo imara gutera amagika ya hwata-hwata ibyo ni ubuhumyi ngaho namwe ni mubari impumyi muzi zifite amaso zigenda zikanuye nk'ifi ifi bayiroba ikanuye bakayibaga ikanuye bakayirya ikanuye n'amaso yayo akazasigara ku mutwe baramaze kuyirya hari abantu bameze nk'iyo fi baba bakanuye gusaba akagenda akandagira ibintu akarya n'ibimwica akajya n'ibimwicira agakora kwibaza niba umuntu usimpumye icyazanye Yesu rero yaravuze ngo nje guhumura izo mpumyi ngo zibone ko ibyo barimo ari ibibica babone ko ibyo barimo ari ibibicira kandi urebe ikintu gitangaje muri Yesaya Imana ndavuga ngo bazabona ishyano ngo bafate ikibi bakacyita cyiza ngo ni cyiza bakacyita kibi uzi ko umuntu abimpumyi Satani aramufata akamucurika yabona ugenda wemye akagira ngo ni wowe ucuramye kubera ko yaracuramye kera ni impumyi hari umuntu Yesu yabajije yari impumyi aramuhumura amubwira turabona neza ati ndabona abantu ariko ndabona ari ibiti hari abantu bagenda babona abantu bakabona bameze nk'ibiti abandi bakabona bameze nk'imbwa umuntu akaza agafata umuntu w'umugabo nkanjye wibeshejeho ufite umugore n'abana n'abuzukuru ngo twane n'imbwa cyewe iyo ngo iyo bivuze gutyo ndabona nako ntabwo bintangaje hari n'uwo Yesu yahumuye amaso abona umuntu bameze nk'ibiti uriya nawe agomba kuba ari impumyi kandi ukabona ndi imbwa uri impumyi icyo gihe niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mujye mubabarira mubasabire umugisha mubasabire guhumuka ntimukabange kuko ni impumyi sibyo ikivamo rero nihuta ndangiza kuko ngira ngo nisanzuye cyane aravuga ngo naje no kubohora ibisenzegeri iri jambo igisenzegeri ritandukanye nuko mwabyumva mu cyongereho ngo nabantu bari broken hearted nabantu b'imitima ishenjaguritse kuko iyubana n'abantu bafite buriya butindi Yesu yaje kudukuramo ukabana n'abantu bafite buri bimbohe bari muri buriya bucakara ukabana n'abantu bimpumye ikivamo niki n'abantu b'imitima ikomeretse isi yuzuye abantu b'imitima ikomeretse kubera biriya bindi byose twabonye hari abana bakomerekejwe n'ababyeyi hari abagore barimo gukomeretswa n'abagabo hari abagabo barimo gukomeretswa ega n'abagore mwatumaze ariko wanjye ntabwo arimo mutazambeshyera nuko mbagira ngo twifatanye n'abandi kuko Yesu yaravuze ngo tujye turirana n'abarira ibyo burya niyo ntabwo ko byomba mu ishuri ridatanga school fees hari abagore bacira umuriro nk'idarago hari utunyamaswa twajya tubona muri za tente ngira ngo basomye za tente kera sinyizibona cyangwa nuko nazirenze kari akanyamaswa gacira umuriro hari abagore bacira umuriro umugabo umwe ngo waramubwiye ngo umugore wawe ni mwiza ariko ngo afite mu kanwa hirabura rero navukiye bakundaga abagore ngo bafite mu kanwa hirabura ahabwa atababa ati mubona ku manywa nti ninjoro gacana umuriro kirabura ku manywa ariko ninjoro gacana umuriro idarago ugasanga umugabo yarashize umugabo umwe yigeze kumbwira ati umugore ashobora kukureba ugapfa kandi yarabimbwiye kuko nsanga nanjye ubinkoze napfa umugore ngo akunda kumureba akagira gutya akamureba ngo yarangiza akavuga ngo akarekeraho umva Janvier umugore wawe wabigukoze wapfa ukavuga akakureba yarangiza akazunguza umutwe ati umugabo agahita apfa akaba igisenzegeri so
isi yuzuyemo abagore b'ibisenzegeri, yuzuyemo abagabo b'ibisenzegeri, yuzuyemo abana b'ibisenzegeri, yuzuyemo abakozi b'ibisenzegeri n'abapatro b'ibisenzegeri. Yesu akavuga ngo ibyo byose ndaje mbihindure bishya, dore byose ndabihindura bishya. Haleluya. Niyo mpamvu yaje avuga ngo mwihane, mwinjire mu bwami bw'Imana, hanyuma mubone amahoro. Niyo mpamvu yarangira avuga ngo ndamamaza umwaka umwami Imana igiriyemo imbabazi. Umunyabyaha wari mu bubata bwa Satani ndamukurayo. Impumyi yagendaga ikandagira ibyiza n'ibibi ndayikurayo. Imbaraga zima. Haleluya. Amina. Niba wicayemo hano, reka nimureke yigire mu mwuka twe twikomereza ibyaha. So niba wicayemo hano uyu munsi wumvise umwuka w'Imana arimo kuvugana nawe, ukavuga ngo uyu niwo munsi wanjye wo gusanga Yesu tukabohoka, uzamura ikiganza aho uri dusenga Imana, ubwire Imana ngo Mana vugurura ubuzima bwanjye. Amen. Uzamura ikiganza aho uri dusenga Imana, hanyuma uyu munsi ubwami bw'Imana buze. Turagushimye mwami Imana yacu, reka imbaraga zawe zimanukira aha hantu. Abari mu bubata bwa Satani, abagendera mu buhumyi yateje, abagenda mwami Imana batewe ubukene n'imirimo mibi ya kamere, abagenda ari imfungwa za Satani, uyu munsi ubabohore, ubakure muri gereza zabo. Imbaraga zawe zikorera aha hantu, imbaraga zawe zikorera mu bwoko bwawe, imbaraga zawe zibohore kandi ukuboko kwa gukora ibitangaza. Ariko imbaraga z'umwuka wawe wera zigenda agende hagati muri twebwe, kwara tubwiye ngo umwuka wera naza ni uzatwinjiza mu bwami bw'Imana, ngo kuko ngo ni uzadusobanurira byose. Reka izo mbaraga z'umwuka zimanukire muri riteraniro, ubwiza bwawe mwami Yesu bugaruke mu buzima bwacu, uhembure ubwoko bwawe, utange umugisha kandi utunezeze mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amina.